Mubirunga niho yaboneye izuba yo zakinihira ikijyanye n'imbeho ntigikangwa nisha kuyijyane mu barabu nusha kuyijyane ku nyanjizo za Tanzania nizikangwa iravuga iti gihe niki dore gihe mwatugaragurije agati twaguza abakinnyi tujya muri Ghana tujya muri Senegal abanyarwanda bacu dusigara na binoranwa badashobaye turabirukana intego nta yindi ni group stage yewe yewe yo na PFC nje ndumva uri kwibeshyera ahubwo niyo ntere ya pere kuvuga nje ndumva uri kwibeshyera ahubwo ndabyibuka kera niba ari mu mwaka wa gatandatu niba ari mu wa karindwi niba ari mu wa munane sinzibuka mu cyo gitabo hari gani cyangwa se umwandiko witwaga ngo nacumuye iki mwimanyi urabwibuka azuko nkuze nacumuye iki mwimanyi urabwibuka aha bakamwenta kagenda dodora mama didana agenda hura nayo agenda hura nayo mu buzima ati nacumuye iki mwimanyi ko mura nabandi nge bafite amafaranga ngewe nkasanga nta kintu mfite mu mufuka mwarimo agasoza kubaza tutoye iki muri uyu mwandiko yego undi hanzi nawe yiyanda reba ibyago biriho aravuga ati cyangira umuntu gitera gahinda ibyo byose urabivuga kuri aperi naguza abakinnyi no muri Ghana nagiye no muri Senegal icyangiye umuntu gitera agahinda ese kafu umuri iki oya genda kubwira iyi kipe yabaye mu rugano iyi kipe ntabwoba yagiraga mu myaka itambutse za Zamalek azira bivu aperi iragenda ikubita ibigugu za kreba friki ikora ibiki ijya ku banyarwanda ikipe zirayitotora zirayikubita za Gorumaya bukayitorera ubwa Joriba bukayikubita ubukipe bwose ubushobotse n'ubudashobotse ariko iyi nshuro yaravuze iti ibyo uvuga rero twaraguze mwarababonye abakinnyi bajya muri za Jeux Olympiques mutangazaga igihe niki ubwo duhereye kuri tombora ya Champions League aravuze ngo umwandiko umwarimu yagiye natumuye umwarimu yagiye kwigisha abanyeshuri urumva haravuga ati burya muzi inzoga ubuga inzoga urumva ububi bw'inzoga azana ikirahure kimwe kirimo inzoga n'ikirimo amazi azana umunyorogoto awushyira mu mazi urumva umunyarwanda turi nyogoto rwose ba muzima rwose urumva awufata wimura awushyira mu nzoga itupfa urumva harabaza abana ati murabona mukuyemo iri somo umwana umwe aramanika aravuga ati rwose mwarimu biriya bintu mbonye ni uko mbonye ku muntu unywa inzoga nta nzoka agira mu nda ubwo rero urashaka kuvuga iki umwandiko wanjye ko icyo usobanuye ukabumvikanisha nawe wuduhurize n'iyitombora twinjiyemo nibyo nkeneye rwose uvuga uti aperi y'umutoza mushya Darikonovici uwo yizanira wese biraba nk'uwo munyogoto mu icupa ntitubihuze dushaka uko bihuza ariko nawe jya uhita ubyaranje urakoze wapfa kuko nidazi yatubwira umuntu avuga ati nacumuye iki yabwiraga umutware cyangwa umwami ko ntacyo nakora ko nkora ibyiza ko ngerageza ariko bikanga ushobora kugura ba Messi n'abandi icya mbere ni poroje ko mba naguze abakinnyi nkakora ibishoboka byose ariko rwose najya gutombora nkatombora ibikipe biba bishobora kumpamura bikansinda nacyo niyo nakubwiraga ushobora kubagura ariko ibintu bikaba bya bindi sibyo ikintu cya mbere ni poroje wihaye ahubwo ukayiha n'igihe sibyo ntago aka kanya turaje twinjiremo tubanze tubwire abantu ko aperi yatomboye azamu icyo ni kimwe abantu yaheraga ubundi hehe preliminary round yaheraga ubundi hehe muri Somalia na Djibouti urumva aho yaherukaga gutombora ikipe wenda igaragara ni Gorumaya twibukiranye nacyo tutararengaho izo za Somalia nazo zikayizunguza nyine ariko ikazitsinda nta nkuru kubera ko Gadidka ubushize banganyije match ibanza iyo kwishyura rero bigoranye iyo ushaka rero kuzajya mu bahanga sibyo ukaba umuhanga urumva hera gutangira utibebeza rwose sibyo abe niba yatomboye azamu ikaba ufite ikipe yubatse ivuga ngo izajya mu matsinda hera ku kigugu ukurikizeho icyo kigugu ugisenye wirire muri iyo ndege wowe mutangazaji wanyuzwe n'iyi tombora tombora nta cyane kwa peri tombora n'ujya ngo uzashaka shotikati ntacyo uzaba ufite abantu bose bazajya kuvuga ati n'ubundi waciye shotikati sibyo
niba uri ikipe yubatse ifite intego urumva nuko izo ntego zo kujya mu matsinda agiye narazibona kandi muri politike ya APR niko bimeze sinzi ko ari umuntu wa APR uratubwiye oya proje ya APR bafite mu bitekerezo si y'amatsinda none ifatika ntabwo ari y'amatsinda none ntabwo iraba implemented ntabwo irayishyira ntabwo iragera iyo kuba iyo kugera ibikorwa byo kujya mu matsinda ahubwo bari barubaka ekipe mu byifuzo bya APR mu myaka itatu yajya mu matsinda mu myaka itatu ariko mu myaka umwe ibiri isigaye ntabwo ari ikipe yahita ijya mu matsinda imyaka itatu se kwihangana guke kwa hano mu Rwanda birashoboka nibyo bazi babisobanura abanyarwanda bareke kubyicaza mu mpapuro none se iyo proje itangiye nonaha ko bavuga bifuza kuza ibyo bavugaga bari mu magambo nibabireke kubibeshya abanyarwanda itangiye umwaka se cyangwa yatangiye umwaka ntabwo umwaka ushize baguze abakinnyi bakuze umwaka bahinduye baracyahari ariko bamwe muri bo baracyahari ntabwo bahita basezerera ariko abazaba ari bazima bumva bazagumana nabo bitabazabongera amasezerano uyu mwaka se ko nabwo washidikanyije ko baguze kandi ntajye navuga ko nabwo washidikanye uti ba mama dusi n'ubwana njyewe urumva ikintu ndimo kubona mu maso y'abayobozi ba APR Football Club wenda ni ikinanirwa ubwabo bakava muri ofisi bakaza bakicana na Leonidas hano bakamwereka proje bashaka kubaka aha turaza kubijyaho rwose Leonidas banza utubwire rero abakunze ba APR baravuga bati yazamu ni gatiki turaza ku nitumara kureba iyi nzira ya peri bamwe bayisi y'amahwa abandi ni inzira y'umusaraba ya karuvari indi bayihaye amazina menshi ubundi azamu ni kipe ki ko agiye mbona peri yayisezerera muri Tanzania nzi Simba na Yanga azamu nayo ntabigwi ifite ntabyo ntabigwi ifite byo ku bijyanye n'aya marushanwa nayo ihora iviramo muri za rabu ikabije irenga raundi ya mbere ika ariko ntiragira mu matsinda nubwo itaragira mu matsinda ariko abakinnyi bayaguze nibura yo ububona bashobora kuba bagira uruhengekero pari raporo yaba ikipe ya APR ndetse nubwo bavuga guti uzi Simba na Yanga ariko yazamu irazizengereza iyo bakinnye dore nk'uyu mwaka nyine yabaye ya kabiri birumvikana iciye kuri Simba iyazamu rero muri iyi sezo ya 2024 niho tureba 2024-2025 yari yubatse pe yari yubatse ni ikipe ndetse yahisemo kureka Sekafa kugira ngo yitegure iyi mikino ya CAF Champions League yerekeje ubiri Zanzibar harimo barakorera Zanzibar yego bamaze iminsi ngira ngo niba itandatu bayitegura ubwo bakomeje kwitegura bazakina n'imikino ya gicuti itandukanye yego ariko wareba ku isoko baragiye bihengeka nko mu ikipe ya Elmerah bakuramo uyu munyezamu witwa Mohamed Mustafa uyu nguyu ngo ni ikimata na ujya gutera mu izamu ngo kangara aya we kanga abafana ba APR Leonida nakomeza kangara ariko bivuga ngo ni ikimata ndumva abanye baranamubonye ndumva niba ntibeshye yararinze no muri mikino Elmerah yagiye gukinaga na Yanga ariko Yanga niya mutoboye izamu muremure muzamu muremure Yanga niya mutoboye se Yanga niya mutsinza rere tura uyu nguyu oya ntasa ahubwo asanzwe muri azamu asanzwe muri azamu ntabwo kirage ubwo kirage nibwo yaraje yafashe neza cyane ni umuhanga muri Tanzania ari mu bazamu beza ariko matambi bitavuze ko atari ejo bundi yongereye amasezerano nicyo cyabaye bamuzanye asinya umwaka umwe yongera amasezerano aha indi myaka ka hari uwitwa ngo Fuentes Mendoza aha uyu nguyu akaba ari umunyakolombiya tari muri Copa America ni Anedas ariyo nakuba komeye muri Copa America tangazaji nawe bigize kuri urwo rwego nawe urakabije cyane Fuentes ngo nyina wakanze nawe ngo urakomeye cyane ngo ni mwiza yatsinze ibitego bingana wano umudefense ariko ni umuhanga cyane namushaka ibitego bingana ariko tari muri Copa America wakumva kubwiye ngo baramunsi baratsinda none kavuga ngo nari muri Copa America urumva APR yigeze gutunga ariko umukinnyi ukiri ikipe y'igihugu yahe ya Cuba ari ya Cuba ni ntuza Lionel ya Haiti muri Haiti ushobora gukina na Espanye match amikaro ukamubona wowe uri muri azamu yitwa Fuentes bakagira undi mu center back witwa Diaby uyu nguyu nawe ni umunyamari uyu mutoza we ni uwe umunyasenegali ni umusenegali bamwita Yusufu Dabo ubwo APR nayo ifite uri muri Olympique banza ubicanure ko bidahuye ariko rero nidasa waza tubwira ariko rero nidasa ntakanga abafana ba APR nandacyakomeza bakagira
akagabo kanyura ibumoso kaka mbese kaka left back nubwo nabivuze nyine kitwa check CDB akangaka nako muri Senegal ngo iyo kanyuze ugira ngo umuvaga wishuheri azarone daze kataka byaga yanga nibikabyo noma yagawishuhe ubwo mbese ubwaraho ubutumwa kajeje kajeje kakaci bumoso ni kajeje na nuzabuca ku rwanda rw'uburyo ngo abo baragowe barafitwe bamerewe nabi cyane ntabwo bagarukiraho rero bafite uwitwa Daniel Amoa uyu nguyu ni umu right back ubwo ni iburyo we ni muri gana Amoa bazabahura na bene wabo nawe ngo ubwo nawe kuri gatatu Claude na barafinda ku ruhande rw'ibumoso urumva hari undi rero w'umukinnyi hagati nawe wo muri Colombia defensive midfielder yitwa Eva Maiza nze kumuntu ariko n'amakipe baturutse mu rusanga ari byiciro bya kangahe wa kangu n'umukinnyi ukomeye cyane by'ubaba uri Mendoza avuye mu cyiciro cya mbere uriya niwe nzi yaje bakabirije abo bandi bose narimbaza aha hagati mu kibuga rero baguze na sogokuru cyakoza nyine nibwo rero uzabyijya niyo twavuga tuti Haruna Aperi wamuguze akajya agira inama abo bakinnyi bakiri batoya akabibutsa amateka ya Nick Bangara baramuguze ni muzima ntabwo ari ikibazo cye ni umukase bakagira umukinnyi ukomeye cyane witwa Faisal Salum Faitoto ni muzima uyu nguyu ni icyago arakunkumura ni kiungo wa bore kiungo mchambiaji hatari lakini ni kiungo mchezeshaji ukinisha abandi Faitoto Faisal Salum akaba azaza guferinga hakaba undi mukinnyi hagati witwa niba ni ngo James Akaminko no muri West Africa muri mukegihugu mwiza cyane n'umunyagana ukomeye cyane arakwita arahamagarwa muri ekipe y'igihugu Akaminko arahuze cyane bitukinye ekipe y'igihugu tubwire none habe imbere hari akandi kagabo nako ngo kugira ngo kaka left wing kaga Tanzania oya Oye bu Tanzania nagiye mbwihorera ubwo ngubwo n'ubwo ugenda muza busimbura nyine nka bantuza bwa bakana nabwa muzungu bwa muzungu zungu nabwa risene hari akagabo kitwa Jibril Sira ajaya mu kanyagambia kajyane yakinye muri la Jaka Sabranka yaje avuye muri la tandukanye nawe Jibril Sira no muri Gambia ari kugurumba bi bari nka Senegal ubwo ko ngako navugaga ko kanyura hehe kagaca kuri 11 kaguru kugira ngo nimbi nyamva ni gari ya moshi y'umuriro yampaye nka rwa burindi kwatara ubwo uko ngako kanyuranyuramo ibumoso ariko uri gukanga abafana ba Pereone hakaba n'akandi kanya Cote d'Ivoire bakuye muri Stade Malie kitwa Frank Tisi bamukuye muri Stade Malie Frank Tisi uyu nguyu ngo araguruka ukagira ngo ni iki kikunyuzeho ni urutaro rw'ikibungo hari undi cyate ikindi cy'icyataka rero ngo cy'ikigabo cyitwa Blanco bakuye nacyo muri Colombia muri babandi babiri b'abanyata batakana avuga ngo gifite n'amatako kugira ngo uzakinyureho cyangwa nako iyo kikunyuzeho utangira usigara uhungetwa muyindi sura yo gutera ubwo abafana ba APR ntabwo bigarukiraho ndacyari muri Colombia ndakinyuzanyuza muri Colombia niba abakinnyi baba bafite kuri transfer market ubona bafite agaciro k'ibihumbi 300 by'amadolari apana kwa Colombia 50 APR igenda ijyana ku isoko hari ikindi kigabo rero ngo cyitwa Franklin Nabaro iki nacyo bakivaye muri Colombia nacyo ni kinyakolombiya gifite imyaka 25 wazanye abanyakolombiya arapfunyikira gifite imyaka 25 kandi barahaguze uwa mbere akitwara neza bari basanganywe uyu Mendoza Fuentes yitwaye neza bavuga bati uyu mu agent ntiyadupfunyikira ariko batangaza uzi ko igura abakinnyi ibihumbi 300 rero ntidasabwe uyu Kipre Junior bagurishije ejo bundi bamugurishije muri yagiye muri Maroc yarateye ubwoba ntabwo ahari ejo bundi bamugurishije ibihumbi 400 komeza ubeshya abantu banyarwanda bafite n'akandi kagabo k'akanyasenegal niba ariko bakita Ndiaye nako kari aho ngaho bavuga bati kameze nk'akandi yari yarazanye muri Kiyovu
abo rero nibo nagiye nsosoramo abanyatanzania bo bamfata nk'abantu n'abazayirwa n'abazayirwa abayanike bangara ritombo eh aracyahari amuvuze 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 ari arahoze byihore arabafashije ishize arabafashije none mwabagabo mwe mukurikije ibinyakurumbia nagiye mbabwira bimwe binyura ku ruhande ibindi byataka ibindi by'ibidefanda mukumba abanyagambo nagiye mubwizo mubwizo kuri Leonida azamu ni ikipe aperi yasezerera mu buryo busanzwe cyane rwose sawale simubeshye none se azamu reka nkubaze umwaka ushize ntiyari ifite nkabo nabo ba kipe junior bari bahari ba fetoto bahari yasezerewe n'ikipe muri Ethiopia subyumva bahiriza yesezere ku nshuro kwikubita mu match ariko ubu harimo ugende urabe umwaka wari wawubanjirije gato muri confederation n'ubundi iyi ngiyi ntikina champions league n'ubwambere kubera ko hariya yeruka za 2014 twara champion 2015 kwiyibira muri Angola none se nyine ibyo ntiwayikora nahane iriya si ikipe y'abafana si ikipe itegura ni iriya ni police FC muri Tanzania icyo ndeba nkurikije amazina nyine yagukanze ariko ubwayo kwigira ibinyamano ariko ibyo binyakorombiye uvuga ni nk'uko n'umunyamakuru wa Tanzania yababwira taperi yazanye umukinnyi wo muri Gana ukinira ikipe y'igihugu ya Gana akababwiraga kitwa Jibril Sira reka nanjye nifuza ko aperi isezerera Jibril Sira ni umuhanga byo ntabwo Jibril Sira umwemera ni umuhanga na feyitoto na feyitoto njye nkimara kubona ko aperi ariko abanyakorombiye bo n'ugukanga kwawe nahise niseseka nkuru ubushakashatsi bw'amazina amazina uzogeze urakoze cyane ayo mazina uduhaye n'abafana ba Peru wenda bayumva ariko jyewe aho ndi Tanzania indege zazima Aperi zaparika ituze Aperi ishobora kujya muri Tanzania igakorayo duro ikazana Stade Amerika yo kubitira njye ahubwo njye azamusa ikipe by'ibifirimbi ntabwo ibizi nayo barayiba hariya muri Tanzania siko bimeze ibyo bigonga amakipe amwe n'amasquadi n'amasquadi ushyize hamwe uretse abo bakinnyi nka babiri batatu uvuze abo banyakorombiya ndi kumwe na mutangazaje si ibitangaza abanyakorombiya bajya i Burayi nabo abanyaburezili aperi yazanye aperi yazanye bitwa ba Diego Kagikanga Leonida wikanga abantu azamu aperi yahitse so wambwira guti uyu Fuentes waramwemeye yakinnye neza ariko abandi se niko bazaza bameze nka Fuentes abandi bazaza bameze nka Fuentes igikombe niba gitakaje bari bayoboye Yanga ariko ba nababaye abakabiri kandi bo muri champion ni competitive ntabwo ari nka Aperi yagiye wabiretse yabivuga by'inabire byabo n'ibyo bwo ni competitive Ova azamu ni ikipe Aperi yatsinda neza cyane rwose none wagira ngo hagati ukabire bigaho ariko se ko Fosse yakubwiye ngo imyaka yagiye ibanza k'amakipe yagiye yosezerera ari amakipe akiritse mato rwose bahiri dani bari bakubise umwaka ushize mu buryo bworoshye cyane kandi ubwo nibwo bari baguze feyitota avuye muri yanga cyaryamye bafite abo bamwataka mu Zimbabwe presse dupe bahari bafite n'abasira bari bahari ariko oya imeze nka police FC ariko rega urumva twebwe tugira ikibazo gikomeye cyane ndewe urashaka kubijyana muri sase yawe banzwe reka Simba azamu ni ikipe ya Chini cyo mvuga Bahir Dari yanasezerera Aperi nk'uko nyine yasezerera azamu twebwe ikibazo tugira gikomeye yagiye he Leonida Leonida turetse ibyitangaza makuru azamere ku rwego rwa Aperi udashaka kumva twebwe imbogamizi za Aperi uri hura nazo ngira ngo hari niwe kikwandikiye ihora yibwira ko iri muri shampiyona ikinwa ariko tukabona ko ariyo yonyine ihari bijyanye n'ubuzima n'iki n'imikorere nacyo ni ikibazo cyacu babayeho ibyo rero ariko ziriya zirakotana zigakina ku buryo ikipe itwaye igikombe ikipe itsinze niyo yabiharaniye yazamu bayihaye umwitangirizwa bayigarura bate Simba ko yari yarapfuye umwaka ushize Simba bonaga iriho Fosse ni cyo kintu cyo nizo mbuga niyo mpamvu bona za gadidika ziza zikagaragura ariko zigaragura zikagaragura Aperi oya nuko je byo byo ntabwo twemera Aperi ibimeze nk'iyakinye yonyine muri iyo champion oya none se ubu nta match Aperi yagiye kina nziza Leonida reka nkubaze Aperi ntabwo yakinye na Berkan gakina neza cyari ubushize yaje Berkan ejo bundi baragatsinda igitego ahubwo ngiye ni naho mfite ubwoba uzi ko Aperi yaba abanyamahanga muri kuvuga ishobora kuzajya munsi none se abanyarwanda ntibafite yewe ndi kuri iyo kesi ya azamu azamu Aperi yayisezerana ni 50 50 Leonida icyo cyemere
Jeho ni inyurizaga n'abanyarwanda babandi bose asamu bakina nayo. Jeho ni inyurizaga mitoro. Asamu ni ikipe ikina n'abafana bwenda ngo tuvuge ngo iragukanga cyane nibyo byo kukwiba. Muri Afurika ibyo bibamo nibwo bava ngo kafa yarabiringanije. Izi gibe zibintu aperi bonye mu avantage icyo kibuga cyabo nicyo bakiriraho. Matches zino zitangira kujonjora ryibara. Cyabafana bakibara. Sibyo cyamanze. Urumva nayikanteri mungenje kwa kinyena gorumaya muri Covid. Oya ariko we nawe aperi cyo najyo kireye covid aperi burya nayiteri mungenge wa muntu aperi nakuruta gutera imuje ubwo rumaya yari umushiri aperi yari yarashize aperi yari kuri rwego rumaya twara yirebaga urabyibuka yari ifite ibibazo kwara yirebaga ariko se umutoza itarya wowe foste itararokirise foste mira nawe aperi yari ifite umurinzi mwiza mukirage wakwemera oya kibaza murinzi se munyezamwe rifite murinzi ni bari baramuguze a nyine nuko umugura byo kuva guhimana ariko rwabugize yari kuri nyivu ya pere kwifata se oya ndakuba a bibare none ta yari kuri nyivu yo kufatira pere none sari he bungu oya nawe none oya nawe hari ndagimana urumva oya nta murinzi yari oya bivuga ikipe na kedi ariko manzi cheri yarushaga yunusu na kerema umva oya nawe nufata ibyo wijya kubivuga ariko mutangazaje manzi wasiye nawe cyatsanga mbitego byi wibuke wibuke ko bari manzi ubwe siyamanikaga oya apende maritsu mutangaza icyo kintu none tasi yavuze mugarukira competition hani imbere mu gihugu umuntu ajya apende nayo umushyira hakazi umuntu wishe aperura munsi isezererwa na gomaye nuko ubwabo muri aperi batabyibona mwitoroshe nuwo babeshye ko yabateguriye abateguriye se nyine uwo ni wowe ya ni wowe bishe none se nanjye ikipe yishye igitego sibyo urumva urabeshyerwa babeshyeye oya wababeshye ko yagiye kureba abanyezamu bagomaya bakabahindura sibyo ni wabishe ngo yaburetse icyo urabizi nawe ntabwo ari maze ibyumweru bibiri yitegura yitegura yari yitegura ngo bazayitegurira foste umuntu afashe indege sibyo arakubeshye amafaranga yame ngo navuganye akakwerekana chat bakoranye ako nagakoresho k'inyongera ikipe ishobora gushyiraho icyambe ibyo nibirwanisho ikindi ariko ikipe yakoze tiza ikindi cyakabi irarokirita icyo so kuvuga ngo oya ikindi cyakabi amasegonda bagizemo ni kikwereka experience ya Diri yari afite ku rwego rwo gutoza icyo rero nitasavuga cya competition ya Diri cya Diri ubwe tasa Diri yari amaze umwaka yifashe umwaka yaramaze yaratwaye champion adatsinzwe adatsinzwe ni beaten ariko Adiri yaratagira experience yo kuba kuri tacha muri ya kipe Diri ndareba uretse gato mutaza ya kipe ikomeye Diri yari yaje muri Tanzania Adiri yari afite ntareba izayisezere nkabona peri byakina ariko nagaruka kuri utwo tuntu twaza gorumahia n'uburyo peri kandi tsindwa mu buryo ibyo byaterwaga na experience y'umutoza babigereka ngo kureto ngo nabyo kureto se siwe ariko umwaka siwe oya none se ukushize to yarahari se oya kureto se oya no bivuze oya se se yagiye kwikoza dadidi ko uzanye izina rye ndakubaza so uzanye izina rye ntacyo bitwaye none se dadidi kandi yasezerewe dadidi kija yasezerewe dadidi kureto dadidi kija yasezerewe dadidi kija kubagaragu nyine yagaraguye nde byagenze bite yasezerewe abantu nibavuze bati ibintu birakomeye yasezerewe yabaye ngombwa kwa pere tanga ikipe itagira umuganga yakodesheje umuganga wa RS Kigali ikipe imerewe nabi cyane ariko serenza ira ikipe yari itoshye ibyumweru bibiri aperi nuko ikipe itoshye ibyumweru bibiri ikibazo mudashaka kureba ni competition y'imbere mu gihugu kwa pere competition y'imbere mu gihugu ni wowe ubizana ni wowe ubizana ni wowe harimo ikibazo kiri muri competition y'imbere ndareba gorira games ubundi bintu reka twekire Valeri hajya mu bwoko Apple turacyayifite abantu babyumve neza Apple turayigarukaho tunareba inzira noneho ishobora guhita ijya kwa piramidi Jangwani yarayisabye aravuga ati bambabare bangarure piramidi no mushinya kwa aha reka Jangwani yabitewe nuko atagiye Tanzania impamvu arimo arayiroha impamvu musaba nimuhabwe nuko musaba urumva busabe buzima aha aya makipe muri za Tanzania ntaza kuri inshuro aperi ya kongera gusubirwa bitego nkabiri inka yanyu ah bitandatu ngo rono yongeye imbaraga no mukino urumva uko urebye byaterwa n'umwigisha sibyo uko umwigisha yumva systeme yaba ari uburyo bakina urumva niba ari ababayemo akabazi kubiga neza nta panique Seri Frogeri yatoje yose magije. Ariko ushobora kibitekerezo cyane. Reka reka ibyo ntagice. Na Mazembe. Wabaze wakinira. Na Mazembe kugira ko Froge yakinye na Uganda na Vipazi ikamukuramo ahubwo ati iyi. Oya ariko nyine factory nari kuvuga rwa ngo umutoza ngo yarahabaye. Oya nabyo rega nabyo ugomba kugira. Reba karita z'abakinnyi. Nimwitegurega n'umuraperi ubu tukaba tubyiseka na yereka. Tubyo tuyiseka duteroni das. Bakana dubetse muri bakarita z'abakinnyi bahari naho kuvuga ngo yarahabaye se abaje ababitsinzwe wenda hari aho yongeye ingufu sibyo nkahe
turabizi ko muri APR Football Club ubu ntabwo urumva ifite umukaseri wenda ari we rwangu uzaburi hariye azabanzamo nabanzamo ariko gwazabahengekeranya n'uri yawundi ntiwatubwiye ko kubahengekeranya ari ikibazo nyine bwo nabwo nyine bizaterwa n'umutsatege umutoza wewe watwibwire ko umutoza mwemera ntabwo hari nyine umutoza ariko n'umutoza n'undi n'umugenzi we wundi ariko yavuze ko amwemeye bakirimana yo nusu ni babandi babandi barahari afite mu n'undi mwana omborenga warushaga akagege yarageze oya ntabwo ibyo wabigereranya ahubwo ntabwo wabigereranya ntabwo wabigereranya kuko apena gizafite umuwinga agiza afite umuwinga usa uri baka bakwena n'agazabari bizagura imoso n'ibiryo ahubwo biraba birindwe bizagura imoso n'ibiryo piramide mutangaza piramide irimo irakina ahubwo apeli sengereje uyu munsi ifite umwaca narahiri kandi y'abakinnyi bayo uyu munsi ifite umwaca narahiri akabaye umutoza nayo ari focus yo kuvuga ngo reka ndebe uko ikina kandi arabari muri seka numva nawe nyine numva arabari kuri icyo gito ariko amuhushinga video washinzwe iki kandi za piramide hose ushinzwe video uri dasi arabashinzwe urumva za piramide sekafa niyo iyo gitekereza niyo yasinze kureba ariko za piramide hose ziba zigoraniye zo nk'ubwo APR mu gihe tuvuga ko ishobora kwinjiza cyangwa se izaba ifite nk'intwaro nshyashya zirindwi nshya piramide yizana yibaye izana nka babiri urumva nabyo nanakubwiye ngo muri APR proje yabo barimo gukora si yabo yo guhita bavuga ngo turajya mu matsinda niyo mpamvu ngewe ikwiye nayo kubanza no kwivana icyo gitutu cy'ubuyobozi bwajyaga buza bukatubwira ati intego za APR ni ukujya mu matsinda kandi ntabyo bigaragara ubu rero nibwo bagifite cyane kuko amafaranga bahawe ngewe mpamvu kubikubwira rero nidasi kubikubwira n'ibikorwa byo mu kibuga n'ukuntu umupira wubatswe ku isi si uko wakabaye butekereza sibyo dore ikibazo rero mbanze kuri kubanza ikibazo ubanze umbaze uko ubivuga niko bimeze ariko ikipe bahaga miliyari imwe na ariko bamenye kwihangana bamenye kwihangana wambwira gute ko batagira bati bamenye kwihangana bamenye no kubisobanura iby'umupira si inkono ubyuka ugashyiramo inkono ariko ukavuga ngo irahiye sibyo umupira ugomba kwihangana ukubaka ikintu zihora ziruka ariko zabuze cyarakinaniwe urumva Man City yamaze imyaka ingahe yiyubaka buri gihe yiruka iyi piramide tuvuga yari yagera ku rwego rwiza rwo ngo igura umukinnyi wa miliyoni sibyo y'idolari ariko nayo ntiragera ntiragera ngo igitware sibyo arahirira zikayigaragura nk'igaragura ibisusa yazamu wavugaga yari yashoye pe ihora yashora n'ubu irashora ushobora gusanga bamwe niba nakubitiye kuri iyo rawundi yarashoye menshi kurusha iya APR urumva umupira rero ni poroje twicara tukiha intego sibyo nk'uko hari umutoza imyaka itatu wakabaye unasobanura ati abakinnyi mpamvu ngura b'imyaka 22 ejo bundi sinabuze mbaga yanga ariko akankumveka kaza akambwira ati mpamvu mbagura sibyo naba kuzubaka mu myaka 5 gukomvenka sabo bakinnyi bavuye ahantu ntacyo bakoze nyine ngewe ndabikubwira iyo proje uvuga ni iyo proje rero ya APR nireke kugenda muri ntuza mu kigare uzwe ntutume n'abantu bose bagushyiraho kuresha reka mutangaza ikibazo poroje ya APR rero nanone kuye n'ubundi shampiyona yacu APR yitorezamo ntakigenda APR reka mubwire impamvu utabwira abayobozi ngo bakomeze ngo kwihangana tuvuge isezeri ya zamu iragiye piramide isubire nka 7 sibyo piramide itsinda byinshi ndimo ndareba match enye ziheruka itsinze ibitego 14 muri match enye ziheruka piramide igutsinze ibyo bitego uragarutse uje gukina na Musanze uyitahembye za Etincelles za Rayon Sports zitameze neza icyo gihe iyo proje n'ubundi iyo proje rero iyo proje Faustin turi mukumbaza sibyo wakabaye ubundi twicaranye n'umuyobozi wa APR Football Club sibyo cyangwa se ushinzwe project yabo yagiye nk'umusesenguzi ubona yakunda mu buryo agiye nk'umusesenguzi urabimbwira nkahita mwaza wa mugani wawe shampiyona ko mukina n'abantu batariho batarya sibyo ko murwana n'abantu badafite ibi n'ibi n'ibi murabona bazabaza muri proje yanyu ikazagera ku musaruro icyo ni nacyo abasesenguzi aka kanya rero none dasiza kuba banenga champion none dasa aka kanya ibaza kuba bati Paris Saint-Germain murakina n'ibyo ugura abakinnyi bahenze ariko kubera ko nta champion ukinamo idafatika andi makipe aba yarapfapfanye n'ubundi birangiye bigeze ku aka kanya rero izo za Chelsea proze zayo bazikoze kuko Premier League ikomeye Man City the same aka kanya uvuga APR n'ubundi iratsindwa na piramide bitandatu ihita izana umujinya yihorere kuri Etincelles Marine zitsinde birindwi nta kipe imwe muri shampiyona ikintu ndashaka kukubwira rero nidasi niba zino kipe zo muri Tanzania zikweretse urugero rw'uko iyo sekafa yawe ruzisuzugura urumva ko nta test irimo urumva wakabaye n'ubu nawe zarayirenze nyine niba mvura kubwiraga sibyo aka kanya imyiteguro ufite muri sekafa
yuza kuri muri camp muri Tunisia ukina na makipe muri Tunisia atakinyo Champions League birahuya niyo sekafa oya ariko duhere mbere aho naho shoba gushira none ndasibanze ubimbwire sibyo ico nacyo kiri muri ibi ntabwo bihagije ariko katwere cyimo rwagira rugero nka Mamelodi sibyo Mamelodi ubu izakina n'ikipe ya Kadiri Mamelodi ariko isanga mu kipe ikomeye nyine ari kwiyubaka nibo wiwaka rero ushobora mutangaza ushobora kujya kuri izo kipe zikagutsinda byinshi ariko umenyere ko uri competition yabo bazamuka kadufate nk'urugero kugira ngo Tanzania inakomere nubwo wenda yajyanye y'amakipe ane ariko nkuko twabisesenguye championnat yabo nibuze buri kipe ifite amafaranga ihabwa menshi n'umufatanyabikorwa wayo bituma izo za Costa niyo zaki zishobora kugura abakinnyi b'amafaranga izi kipe zo mu Rwanda zidashobora ugira gutyo uyu mwaka ukabona Geita Gold irayafite ukagira gutyo ukabona na Mungu yafite rero nidasitaje nyinshi zikeni n'umushinga ari nabyo bahaje bavuga ngo bari bagiye kwiga nubwo nabyo bitazashoboka n'umushinga nibuze championnat yabo yigiye hamwe utuma amakipe yose abona amafaranga rero ndasi gitekerezo nyine ndacyumva za yanga zajya gukina na Costa niyo zajyayo zikandagira zajya gukina na Zambia City zikajyayo zigatsinda ariko ubona za ziyushya kuya ariko nibujya gukina na Costa oya icyo rero ndasi azanye urahe tuvuga mu gihe cyo igitekerezo cyawe nacyumvise uravuga ngo apeli kora ama pre-season akomeye niba championnat yabo nacyo kiragiye gufite gato ibya apeli byose yakora championnat yo vita vita mikoro AS Kigali da vita mikoro saperi zabikora ariko ifite ijambo rya sabira amakipe cyangwa se uretse gato izo za pre-season ni za peri ya basket yagiye gukora muri Qatar izo yagiye Qatar yo amakipe tarafite n'imyenda uretse gato wakoze pre-season gatore mutangaza wakoze pre-season championnat yawe ntakigenda ntacyo bizagufasha ntacyavamo tahemi ibyibuha ku munsi w'isoko pre-season ntirenga ukwezi pre-season niyo kuza yunganira ikipe wubatse niba utwara champion udatsinzwe ukiruka n'umutoza ukazana undi mushya ukagura abakinnyi hafi benshi nabo bashya utangazaga ibyo bizakugeza nk'urugero nk'ubu ngubu championnat yacu nizatangira tariki 18 nuko wenda APR zaba yagiye muri urwo bugendo tuvuge ko itangiranye na Kiyovu ikahitse buri bitego bine ku busa ubundi wavuga ngo itangiye ikina ko Kiyovu ntabwo yabiriho ko Kiyovu n'ubundi bitanye n'imyitozo APR maze kugira ikurikije AS Kigali ikinye na Etense nayiriho ikinye na Bugesera nayiriho ikinye na Marine nayiriho ikinye na mutangaza urumva atari ikibazo icyo yako nishaka APR zajya gukora ni APR yajya gukora pre-season mu Bwongereza nibigera mu kwa 10 ikajya gukina round ya kabiri wenda yarenze iyazamu yakinye n'izo za Kiyovu na za Marine uzavuga ngo yakinaga uzavuga ngo yakinaga ngo yariri muri championnat ngo iramenyeranye ngo yakagombye gutsinda piramide kuko nawe urabyibaza igihe cyose cyane na none rero ndas nabwo tukongera tukareba APR urimo uragura umukinnyi wa miliyoni wenda 200 sibyo muri uwo mukinnyi wa miliyoni 200 ikipe n'uw'ibihumbi 300 nawe nagagera oya erega washobora no guhatana n'uwo bihumbi 300 wenda yitoje yarabimwemereye akabyemera akitoza afite ufite iyo pre-season nawe nziza afite amakipe yaratangiriye kugira niba APR ubu ngubu yaratangiye ikaba imaze ukwezi hafi abiri igiye kugira izatangiraho shampiyona zindi zitaratangira zimwe mu Kiyovu niratangira sibyo ntabwo Marine iratangira Etincelles niratangira Bugesera niratangira urumva muhazirawe iradogadoga n'abakinnyi urumva niranahemba urumva amezi ashize hakaza iyo AS Kigali turayivuga gutyo iraho ngaho igerageza urumva niyo Rayon Sports nayo wareba bajeti yayo yaguze mu mukino nayo ntiratangira kutarakira n'abacu nabyo mu kibuga turebe na umutoza azaza nawe avuga ati abacisi mbemera urumva agenda kubasubiza inyuma urumva abasubiza inyuma mu itekerezo ubu rero mutangaza ahita ukibaza iyi proje ya APR izakunda izareyisisa nyine namwe rero APR ni uburyo tukwiye kwicara nabo tukabacanenge bavuga ati ikomu kuba ari iyo proje akaba shampiyona itariho biroroshye APR muri muri basket twabaseka patriot ikomeye uretse gato ivite nk'icyo nakwita oya ivite nk'icyo nakwita veto ivite ijambo rikomeye muri iki gihugu rijyanye na institution ibarizwamo nivuga iti ubundi sana naho igera muri leta mu buryo bworoshye izi kipe muziha amafaranga Mazembe yageze igihe champion cyagiye yari ikomeye ngo ikagishyiriraho amapirima andi makipe bagiye guhura kugira ngo itazasohoka bikayinanira kavuga iti nimubona doro ni amadorari aya n'aya nimutsinda n'ibi n'ibi ariko ikanagira imbaraga muri iri na futu n'igihugu cyabo na katumbi agahangana n'igihugu agafata amakipe mu yazamura ubushobozi aragera APR rero nayo
iryo jambo ryaye fite icyo cyubahiro ni gikoresha isabira amakipe ubushobozi naho ibindi byose nishaka Perez ajya gukora pre-season kwa Real Madrid na Barcelona ntacyo byayimarira nicyo gishoboka icyo uvuze niyo twanarekeraho kuko izasezerwa na Pyramide igaruka itsinda ya Kigali itabayo itsindeze za Kiyovu itsindeze za Itsinda za Rayon nazo zidafite ubushobozi ibyo rero ntacyo bizayigezaho bizahora bituruna itwari igikombe umwaka utaha yongere yiyubaka ngo ugiye kujya muri champion ziri umunyamakuru umucuti wanjye yambaje ati kuse ko yatwaye champion ikaba yirukanye umutoza nariye iminwa ariko ndamugana hari intego ifite zo kugera kure zitandukanye yo nari zo ukaba watwaye ligu ukahita umwirukana ariko nyine ubwo urumva ibyo bakora byose oya uzisi umutoza nawe aravuga ati nase wa mutoza we ko twakinye n'ikipe zitabayeho ukaba uri gukina nabi ku ruhande rumwe nayo kumwirukana nshobora kuyumva tukuri kuko ikipe na Italia ukayitsinda kamwe twahangayitse bigeze gukina na Muhazi banganya ni kimwe kuri kimwe ruremesha tubwira ati atari ko ati rero ati nange naje nitinya ni bari nageza ndayita ari twakinaga cyangwa n'indi kipe twakinaga sinabonye bampindura atari yapeli nubwo mwigisha namukundaga ariko ku rundi ruhande rumwe ushobora kumvuga ati saperi ko tuba twatanze ibya mirenge n'ibiki n'ibiki tukaba tugiye gukina n'ikipe ya Burayi tukaba tubona ikipe ya Burayi turusha batubwo ngo uyu mutoza w'amaziki ariko nanone bakibagirwa ngo nyine uko kuburara hanyuma Leonida turimo turashaka ndakubaza rero aka kanya peri wagira inama bijyanye na tombora yagize yo kuvuga uti noneho baba ne batubwiraga barasanzwe reka tugure ibikomerezwa cyangwa wagira inama yo kubwira uti nabo bataraza mube mubihoreye njyewe ni aha urumva ifite urugamba rukomeye imbere yayo wabibwira uti aperi shaka abarenze abo wazanye biragushobokera ko Pyramide mwahangana birashoboka ko azamuhaye isezerera cyangwa wayibwira uti none se nayibwira nti iyaba ntibyashobokaga nabo baguze ahubwo basubirayo bakayisubiza ayo yabahaye iyaba nabyo byacu ariko se Leonida niba mutangaza ajya avuga ngo proje niba avuga proje icyiza nibahita bagura abandi bakomeye wenda bakazatsindwa n'izo za Pyramide bagerageje undi myaka bakazakomerezaho cyangwa uravuga uti ubundi kubazana bari buhite bakina na Kiyovu bakina na AS Kigali hari icyo bimaze erekaho ni ikibazo kiri niyo aperi wazana aziziki aziziki si umuhanga se amakipe nari kumurwanira yego akaza gakina n'amagaje akaza gakina na Kiyovu itariho n'ubundi ni hahandi performance none se bitwa bibiraka nk'ama basket bitwa bibiraka nk'ama basket ni koro mvugizi nikora ubuvugizi nibagure ariko isigari ikora ubuvugizi ariko isigari ikora ubuvugizi nibagure cyaho nabyumva nibagure ariko isigari ikora ubuvugizi isigari ikora ubuvugizi ivuga ati nabantu mwe leta naho ubundi nta kintu tuzajya dushoramo ngo twumve ko stade amahoro twubakiwe n'umukuru w'igihugu nziza tuzajya tuyikinamo n'abantu batariye rwose urumva ni ukuvuga ngo ni bya bindi by'umukire wubaka etaje mwese abareba mu gihe horihori ariko abantu babyuka bavuga ati inzara inzara kandi iyo hoteli yegereye ahandi babakire babyuka amatabi ayandi ahenze bayatuma mutangaza nawe uri ku rwego rwa ku ruhande rwa Leon Idase rwo kuvuga ngo oya tubanze tugendere currently turi byo twagitanze igitekerezo kandi na cyiza uyu munsi apera abakinnyi itarazana yabazana ni proje yayo kuko proje yayo igomba no kwisobanurira ntigende hariya ngo yicare aka kanya Leon Idase yibaze mutangaza reka nkwereke nibaze Dariko Novic ejo bundi agasezera zamu agarura na Pyramide kamutera birindwa nta kibazo n'ubundi agatsinda zamagaje ejo bundi bagahita bamwirukana nta kibazo kubera ko za proje se zari maze iki tuzamenya urwego rwabo yazanye turuko Dariko ntago meze nk'ibya Christian na Froje sibyo Froje yaje mu mwaka umwe sibyo bazanye abakinnyi batamenyeranye basigaje ibyumweru bingahe bitandatu sibyo uyu nawe muri proje y'umwaka wa mbere twubakira aperi urumva yagira akagitinyiro gato nawe ni ibyumweru biki so kwezi se reka nasezera bwe yayubaka se gitinyiro yacyubakira yeze Leon Idase oya urumva agize gutya mutangaza aragiye atsinzwe na Pyramide agaruka gukina yasinye imyaka itatu twavuga nyine aze noneho barebe urwego rwe sibyo kuri z'amagaju zitarya kwaguza abakinnyi bahembwa 178 y'amadolari sibyo bafite amarokrito makomeye izo twanzuye kutazipimiraho niba udashobora kuzitsinda nk'ibitego bitatu sibyo Froje yatsindaga byinshi ntiyabitsinze se yatsinze iyo byinshi ni ikipe niyemerera atabwo so yatsindaga se mbwira nyine ibitego izi ni wazipimiraho yatsinze marine bitandatu bitandatu ntabwo Froje yari bitsinze bitanu bitanu kuri pe ni bine bibiri ni bine bibiri yayitsinze bitanu bibiri urumva yatsinze bitanu bibiri nyine ni marine fata iyindi yatsinze Musanze bitatu indi
ariko se oya barabyitse ndere oya zibare zanziga uremesha yabwiye uremesha aravuga ati imihikirize ikibazo mu Rwanda imibare ya simibi ndabaza ubwinshi bw'ibitego na za rutiro na za marine n'umupira n'umupira kandanda n'umupira n'umupira kandanda n'umupira kandanda n'umupira ukinika oya ibyo bitego n'abakanyarwanda babitsindaga ikipe zitabaga n'umupira n'umupira ukinika ureba aperi yabitsinze marine n'umupira ukinika n'ugura abakinnyi bakomeye bakaza gukina na marine nyine wowe umashaka gusenya projet ya aperi aka kanya wowe ntayiriho ntayiriho kandi nkubwira ngo nijyo birimo kubaka ni wowe byivugiye mu kanya ngo irimo magambo nyine nibaze babishiba bivujya ariko jewe mu bintu nkubwira nawe uri umusasenguzi urabivuga nyine agenda bikubwiye ngo umusasenguzi afande uratse gato afande Colonel Karasira nicyo akubwira utabona nyine abwira iki ejo bundi azahura n'amagaju ati na ya mutsinda sibyo iyo proje muri kuvuga iyo proje muri kuvuga pe naho yabiri kuyubaka ntabo yabiri kuyubakira yubake kandi ni muri yubakira muri shambira ndetse no mubano muzamahanga ni nkuko wavuga ngo ngiye izuba nk'ubu ngubu riri kuva mu mpeshyi kwaba ngo ugiye kubaka ngo ngiye guhinga ngo mu kwezi kwa cyenda nzasara ndabireze ntago uzikora kandi uziko wubatse nako uhinze imbuto ziteye hehe uziteye mu gihe cy'izuba none se urabiseka ko kugura abakinnyi rero uzaza gukinisha n'amagaju se ntibazamenyerana bamenyerana nande muri yo champion amagaju none amagaju amenyerana uretse amagaju si ikipe mutangazaje rero wowe uri kwisubiraho oya twavuze tuti utangiranye utangiye ukina na Kiyovu nyine wowe nakubajije wowe icyo usabye icyo wasabye Abel ifite ijambo rikomeye nikora ubuvugizi iyo championa izo kipe zive muri rwa bukene ibone aha nibabuvamo ibone gukora pro ariko yo naguza kuyibuza kuba yubaka proje yayo iyo proje yo ntaho izagera ntakimaze ntabwo yabiri gutakaza amafaranga igihe icyo kitarakorwa nishaka ibigura abakinnyi basanzwe kubera icyo uyitega iminsi kwaba ari ukubiba imbuto kubera icyo uyitega iminsi kubera icyo wumva ko utazakunda kwaba ari ukubaka kubera icyo wumva itazakunda uyitega iminsi barakubwiye bati turebye ibihe imvura mu kwa munani ntizawe ibyo kwa karindwi mu gihe guhinga ugashyiramo ibifumbire ibyo nuri kubita ibyo nigiye nagiye iyo imvura ishobora kuzaza mu kwa cumi na kabiri wowe ugahinga mu gihe rero iyo mvura itaragwa mu gihe aperi itarasabira aya makipe ubushobozi na leta itarabushoboza amakipe aperi ibyo gushora ni imwe ushaka kuyigenera ibyo bihe n'ubundi wayiretse igakora ibyayo n'iziyo zigakora ibyayo mbese nyereke isesagure isesagura isesagura yawe wowe twamaze gusesengura ko uyiye nakubwiye ngo izabikorwa ubuvugizi ariko nibanze yubake ekipe yabo reka ntabwo irimo kugura umukinnyi w'imyaka 30 irimo iragura umukinnyi uri munsi y'imyaka 25 niwe wazanye urugero rwa Paris Saint Germain Paris Saint Germain ibyo yakwemvestinga byose ikina na Remzi ikennye igusinyisha bigoranye ikina na za Lille zapfuye zashize za Marseille zakennye zimeze nka za Rayon ntacyo bizayimarira Paris Saint Germain imyaka yose izabikora nayo izane Messi nayo uzongera uyibone igura umukinnyi wa miliyoni ijana kubera iki uzongera ubibone kubera ifite financial fair play dore aho nibere ayigonga abakinnyi yagiye ibagura ntibagira icyo bayimarira nonese ubwo ivuge iharwe vuba ngo ntisongere kugura abakinnyi izabagura ariko ku rwego rutandukanye n'ubundi Champions League se Champions League n'ubundi hori ikina sinzi kwezi ubona uburi ku rwego nk'uko yari iriho mu myaka ishize ku bijyanye n'abakinnyi iri kugura.